kuko kuvuga umukozi w'Imana no kwivuga no kwivuga kuvuga umugore wawe no kwivuga no kwivuga gusebya igihugu no kwisebya no kwisebya kugambanira ubuyobozi no kwigambana no kwigambanira kubeshyera umuntu no kwibeshya no kwibeshya ikindi ntuzigera urwanya umuntu cyangwa wumva amabwire bavuze ku muntu ujye ubitega amatwi kandi ntuzamuhore ko wabimubonyeho ntuzanamuhore ko wamuhuguye bikamunanira ahubwo uzamubera inshuti mukura muri rya kosa kuko si benshi bamenya ko bari mu ikosa icyanyuma gisorezo cyanyuma kindi ntukagire umuntu wigize yuko utazi icyo abitse muri we oh haleluya Yesu mana tuje imbere yawe tuje kuvuga imirimo yawe ukora bakunzi bagusengarwa badukurikiye tongeye kubaha ikaze muri kano kanya ni umwanya udasanzwe n'ubundi turi kumwe n'umukozi w'Imana murabizi ko turi muri gahunda y'amasengesho abo tumaze iminsi turi kumwe amasengesho twiha turi gusenga iminsi 40 yo gusenga turwana n'imbaraga ziturwanya dusengera ibyifuzo tunasengera n'igihugu ndetse n'umurimo w'Imana ndetse nabwo awisengera muri aya masengesho n'ubundi ntabwo ndi nyine kuko n'umukozi w'Imana we turi kumwe nawe yahageze nkurandikire kuza kudukurikira mu ijambo ry'Imana mushumba karame karame guhaye ikaze kuri gusengera murakoze cyane nari mbakumbuye nanjye nari nk'umushuti zacu Imana iba umugisha nahageze tuguhaye ikaze kandi ndihamya neza ko tuzaniye iyo maze iminsi utari utaboneka hari umuntu wamagana ngo atari ko wa mugabo ko tutari kumubona ndavuga nti araje mu minsi mike muramubona nari muri iminsi turimo murayizi turayizi n'utundi turimo runaka ariko nahageze kandi nanjye nishimiye amasengesho y'iminsi 40 nagukurikiranaga buri munsi buri munsi nateraga akajisho ngafashwa ngaceceka ariko nkandimo ndabireba ariko nabikurikiranaga bo tuguhaye ikaze rero ngo twinjiremo tujya twatangira dusenga hanyuma twamara kusenga tukinjira mu ijambo ry'Imana Imana iguhumurije rimeze nk'ikiganiro hari ukuntu abantu sinzi kundi kumva ibintu by'umunsi turabitwara ntekereza ko n'ubundi ni ijambo ry'Imana kuko dushingiraho dukora ibintu byose turi kwibaza impamvu kuki Imana ivuga ngo wizere umwana w'umuntu avumwe kandi nuko mukundane mwizena turaza no kubireba burya ubundi gukundana si uko dusangira gukundana nuko nubaha amahame yawe n'amahame mu buzima kavuga ngo noneho ngo uwizere umwana ese koko kuki birivuga ngo uwizere umwana w'umuntu avumwe bivuze ngo nta kwizera ngo akishina amaboko yiwe muri iyi minsi 40 y'amasengesho gusenga rwawe turimo nanjye iyo arimo nyimanya arimo buriya ndi mu rugo biravuze ngo kuri uyu munsi wa none twibaze uzasanga intambara zose umuntu arwana zitava ku kirere ikintu cyose kiza mu buzima uzigera ugira Imana ikinyuza ku muntu n'ikibi cyose uzigera ugira ari ikiza ari n'ikibi ari n'ikibi kinyura ku muntu kinyura ku muntu uvuga ngo ntacyo washobora ntacyo wahabwa nta byago byaca bitanyuze kuri wowe bishoboka ari n'impanuka n'ubu kugonze buri gihe umuntu nanjye ndimo twese icyiza cyose uzagira kenshi umugisha uzagira kunyuza ku muntu ni nk'uko Mose bagiye kumujugunya gukira kwa Mose kwaciye mu biganza by'umukobwa n'ibigerageza umuntu acamo nabyo bicaho ngaho nabyo bica ku muntu rero Imana yavuze ngo avumwe wiringira wize umwana w'umuntu cyangwa wiringira umwana w'umuntu kuko muri twe imbere muri kamere yacu impamvu ntawe ukwiye kutwiringira niye turahinduka ushobora kumusanga mu gitondo atera haleluya mukanya wasanga bati mva imbere genda kowe kandi impamvu yahinduka niye nuko twe dukunda gushingira ku bintu tubona n'amaso none ikindi cya kabiri kituma abantu batagomba kwizerwa nanjye ndimo ni uko umuntu arambirwa vuba umuntu ararambirwa
ararambirwa pe umuntananirwa atangira guhaduka afata urugero rworoshye yari ukuntu ashobora gufasha akagura 50 aho akeneye gufasha ariko uko agenda amanuka mu mibare burya aba yakurambiwe barimo kurambiwe kuko inoti yaguhaye 50 inoti yaguhaye 100,000 umunaga 100,000 bwacyo haguha senkane akaguha 40 akaguha 30 agenda amanuka nibuze ubwenge ntiwongere kumubwira ikibazo abantu ngira ngo ubwo ntabwo kwa kumanuka ngira ngo nabwo ari ubushake bwo cyangwa ubushobozi yabuze nabwo ari ubushobozi abantu bararambe abantu turarambirwa kandi twoye kugira uwo turenganya niko turemye turemye mu kurambirwa turemye mu gucika intege ikindi n'ubushobozi buke bwacu n'ubushobozi bukeye ko hari umuntu umwe na numvise ntabwo nari nabyumvise n'amaso na twari mu nama umuntu aduha ikiganiro aravuga ati buriya ati umuntu umwe yabonye umuntu agenda mu modoka nziza amubwira ati mva wa muntu we warashubijwe wampiye imodoka yesu ufite imodoka nziza umuntu aramubwira ati mva uwayiguha akayiguhana n'ibibazo akaguha n'ibinini mbitsemo hano ngendanwa nibwo wamenya ko ntanezerewe ibibazo bafite cyane urumva atwaye imodoka nziza ni umudamu mwiza ariko afite nk'ibinini bigabanya umuvuduko ibigabanya isukari mbega ararembye ariko ari mu modoka nziza wa muntu mwiza mu modoka hano hari igihe umuntu abyukana wa mubabaro w'ibigerageza arimo wamugeraho uko nta handi afite bisuka akabisukira muri wowe akubwira nyahubwira neza akubwira nabi cyakubwira neza niba yavuye mu rugo yatonganye n'umuntu yagira ukazi akabashihura ariko ikiba kiriho tugambire ariko imana yo imana ishimwe yo yadukundiye mu mbaraga zayo yadukundiye mu zacu twebwe imbaraga zacu twebwe tugira imbaraga nyibundi turi abanyantege nke yaradukunze idukundana n'imbaraga n'inenge zacu n'amafuti yacu kuko iratuza ni naho yanavuze cyane umukozi w'Imana Pawulo avuga ijambo rikomeye ryiza cyane aravuga ngo iyo nkora icyaha sijye ubukora icyaha ni kubwa kamere ariko kubwa imbaraga z'Imana ndanesha nuvuga ngo twebwe nk'abantu buri gihe duhora dufite kutuzura muri twe kandi buri gihe uzareba umuntu wese impamvu kwiringira umwana w'umuntu ari amakosa cyane cyakora wamwemera wemere ko yabishobora ariko ntiwizere bakunze bagusengarwa niwe mbese ntiwizere wemere ko wenda yabishobora rwose niba warabibonye abo uteganya gutaha kuba gutahira ukwe nibo babujemo oya ntagari warebye ko abica ubukwe ari abantu n'abantu abamushyigikira n'iki nabo n'abantu niyo mpamvu urongeye kuvuga ijambo rimwe ry'ubwenge uritekereza ntuzihutire gutakaza umuntu kuko utazi ikimurimo ushobora kumutakaza hari ikiza kimubitsemo kiri aho ngaho utazi ukanamutakaza hari ikibi kimubitsemo ariko kizakwereka inzira bakanyuzemo kizakwereka gutekereza neza siri murabyumva niko byumva n'umukameramani wacu ndabona amase kubanza yabyumvise ni ukuvuga ngo si ntabwo ari byiza gutakaza umuntu kuko utazi neza ikiri muri none se mushumba hari igihe umuntu abona ushobora kujya umuntu akakubera shitani bikaba ngombwa ko umutakaza bitewe n'uko yakubereye umuntu wese waguhaye ibitugu n'ushaka mutakaza uko wakweretse mu bitugu nuko yagiye ariko umuntu wese ukwereka imbere ubona neza ko ari kandi igihe umuntu akuzonga mu bana umuntu ashobora kuzonga mu bana akakuzonga icyo gihe rero warakoze ikosa rikomeye irya mbere yari gukoreye niko nahoze postinga ubwa mbere yagukoreye ikosa ntiwabigira isomo urangije uramwegereza none ibi ushobora kubera azaguhemukira ikosa ni iryawe utaramwigijeyo kandi wamubonye hari ukuntu wigizayo umuntu kandi mwicaranye abirabura twe abanyafurika tugira ingeso umuntu araguhemukira ukaceceka bavuze ngo umuntu arakwanga ukamuhisha kubizi yanagukandagira ukavuga ati ntacyo mbaye kandi urababaye rero ni amakosa umuntu yakoranye ngo sore kandi uzafite adenge ntawakubwira sore atagukandagiye icyo bivuze ntibagire ngo tumwe turi tuganire kuko biratuma
kongera kwihambiranya no kongera kwegera Imana muri twe twemera ko Imana ari ishoboye nibyo uri murabyumva ndi kubyumva ikosa rikomera natatu ngiye kuyakubwira ikosa rya mbere nuko abanyarwanda ngo dushirirayo ngo murenzaho wera ngo niba ari bijumba murenzaho ni mubi umurenza we bugiruti runaka nubwo nyagera ari kurampemukira iri kosa wara bikoze agahita atinya ariko azaguhemukira he mwene dahobe haleluya ushiraho ngaho kumba uri muri uri muri kweri uri korosaho kandi bizagaragara kuko utamubwije ukuri nibyo cyo ni cyakabiri cyakwe ni cyambere cyakabiri turi ndyarya nabyo biruzo ntabwo tubwiza umuntu kuri guhari biruzo niyo mpamvu rogiye kubwira zigakamwa nkakubwira nyine ati nuko bimeze ubwo nta bindi kuko nicejeka icya gatatu numwuka wita ngo ntiteranya barambona gute baranyumva gute bizamera gute ariko ukibaza ngo ninge kabati kibabaho abantu bazana bakashyiraho ninge gisanduku kinini barunda mu bibazo umuntu wese agende kubikeho ibibazo umuntu kubikeho umutwaro ni wowe ufite ikigega kinini cyo kubika imiruho yaho bakuzanaho kandi uguhemukiye asigara nezerewe wewe wikoreye ibyo bakurunzeho umuti nuhe rero jyibabwira ko aho kubika ibikubabaza huzuye uhita ubimusubiza bitwara dogo ahantu aho kubika ibintu kubika bakuvuze kubika bagize gute abagute nabikuzanira uhita ubimusubiza nawe mubwire tumva amagambo mbwiye ntaho ngira mbika ibimbabaza haruzi ngiye kubazanyira ukumbwira ibyo ibyo bakuvuga ni ukuri nabwo atuye byoro wita neza ibibazo mubwire uti urabeshye aho abantu benshi akumukubwira icyo ni kinshi gikomeye urazi neza ko umuntu abika imibabaro y'abandi abayimuteje bagaramye erego kuvuga rigenda akajya akaryama agasinzira akaragucometse se ukararusenga ahita atumva nankura mu rugambo reka da muhamagare musubiza ibintu bye nibyo bakunzi bagusenganwa turi mu kiganiro kitoroshye ariko turaza kuvanamo amasomo menshi ndetse kandi abantu bagakeneye kandi turaza gusobanukirwa impamvu bibira ngo uwiringira umwana w'umuntu agire gute avumwe mese nubwo usobanukirwa kucyama ngo uwiringira umwana avumwe nonaka ngo akishimira amaboko ye kuruta Imana cyo nta mpamvu yo kwishimira amaboko ye kubera ko n'umuntu rero reka dusenge nundi twatangiye ariko birashoboka hari igihe hari umuntu uhanze amaso ku muntu akaba hari impamvu Imana izanye ubundi intego y'umunsi dukeneye ni uko abantu bongera bakuzura bakihambiranya n'Uwiteka ntahandi umuntu akumva ko yegereye Uwiteka kuruta ubwa mbere amaso yacu tukayahanga Imana kugeza ubwo uzatugirira impuhwe Imana Data wa twese uhoraho mu izina rya Yesu turagushimye ko uri mu ruhande rwacu njye n'umugaragu wawe ari sinange ndetse mwami n'umukameramani turi kumwe turasabye ngo kino kiganiro kubera ko turi mu minsi 40 gishorerwe n'umwuka wera amagambo yose adaciye mu kayungiro kitwa umwuka wera ntagaragare mu kiganiro ibyo tuvuga byose mwami ubishyikize imbaraga n'ubutwari umuntu wese kugira ngo uzabyumva atazakomereka ubwo azakire gutabarwa kuko intego y'iri jambo ni uko hakwiye kwiringira Uwiteka wenyine urakoze bwa Yesu Kristo mwami wacu amen mukozi Imana karibu rero ijambo turi busomeye kuko nubwo twaganiriye twari turi nko mu gutangira kw'ikiganiro ni ijambo rigaragara mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ibice 17 uhereye ku murongo wa 5 no kuvuga ngo uyu munsi nticyo mu mateka y'abanditsi ko ikiganiro turiho ni ukwiringira umuntu kwizana ingaruka ki bizana ingaruka kwiringira Imana byo bizana ingaruka zi dufata umwanzuro tubona ko hari ukwiye kwiringirwa wenyine asifiye Bwana n'ibindi ni ukuganira ingaruka zo kwiringira umuntu ingaruka zo gutegereza umuntu ingaruka zo kumuntu azakukemura ibibazo byose ingaruka zo kumva ko hari umuntu ni izihe ngaruka bidutera noneho turebe n'ingaruka nziza wiringira Imana kwiringira Imana ikakubera ibyiringiro kushobora kwiringira ntikubera ibyiringiro
none se nibuyiringira ukora ibyaha izakubera ibyiringiro gute ntacyo yakumarira yakoze ubundi kibinakoze oye kujya ikumenye nuko ntabwo warara mu bihugu teramo ibisaza kibishoboka no kuvuga rero turaza kubona ko imana ikakubera iki ibyiringiro nayo ikavuga ati kweri uyu musore nahoza nkonje ijambo riri mu ngoma za mbere uce 5:20 ntago tuza kusoma ngo bakirwana baratabarwa bakirwana bari ngo bararwana n'abantu bahamagaye inshuti ngo zibarwanye ariko imana yonyine baratabarwa kuko bayihendahendeye mu ntambara Sinuvuga ngo ubutabazi bw'Imana bwo kandi ubutabazi babonye haleluya ntibabonye ku bantu bwavuye hehe bwavuye ku Mana ako kandi bo bari bararwananga n'amaboko yabo n'intwaro zabo sibyo ariko baninginga n'Imana ariko bigaragara ko batabaje bari batsinzwe buryo ntabwo watabara ntabwo batabaza watsinze bari baneshejwe bari bananiwe ariko ngo batabaze imana muri iyo ntambara baratabara ngo abahagaye n'abambari be baratsindwa kuko ngo bahendahenze imana yemera guhendahendwa muri iyo ntambara urabona kwiringira imana bigira umumaro mwinshi wa none n'uzaza gira umumaro w'iby'isi n'ibyo mu ijuru kandi kwiringira imana bigusiga amavuta y'igikundiro kwiringira abantu bigutera umwera Alama ndiye n'urwango n'umubabaro kwiringira abantu bigutera umwera kandi wisize arakubwira atabana mu ishuri batangiye ntugira ikibazo nzakwishyurira ejo akabivamo wa muhamagara telefone ngo numero compose ntibashije kuboneka akanakwiyama bagushyira blacklist abandi bagafunga numero kandi yakwishije ko nazagira gute azanya kwiga gose nturwaye umwera Undati je ubukwe bwa bibutegura wa musore we nemeye amakazi ya 5 ya fanta akayakwemerera uga ku musagashi uti ubwo mbonye 5 ndongera hane muri covid ni bese ibyo ndabizi cyane ukamwiringira abo twiringiye mu bukwe twarababonye nabo twabonye baturwaje umwera ariko basanga kumbi hari yavuganye natwe ariko uzi umuntu guhemukira ku munsi y'ibirori umva ikintu kundi imana Robini was kwizera umuntu none ibyo badukorera ariko kwizera uwiteka akubera byo ramandola lesa ayo navuze ke navuze ariko hari impamvu imana ushobora kwizera abantu subira inyuma gatoya umuntu akakosha nari umuntu akaguhemukira imana igutabare ikintu nkundira imana igutabare ikoresheje umuntu Amen. Naho nashakaga. No. Imana igufasha hano tonyene. Imana turahacukumbu. Ni biratangaje. Yego. Umuntu ahemukirwa n'umuntu. Yeah. Akabazwa n'umuntu. Ijuru rya gutabara. Rikagutabara rikoresheje iki? Umuntu. Umuntu. Ukanezerwa biciye kuki? Ku muntu. Ukanezerwa biciye ku muntu. Ukanarira biciye hehe? Kumuntu ibyago bikaza biciye kuki kumuntu ibyo binyura ubwo bivuze ko turaza kugira ikibazo yego iki cyangwa icyifuzo cyo kuvuga ngo Imana turinde umuzima mubi icyo ni ukuri ahubwo Imana iduha ubwenge bwo kwemera abantu ko babishobora twizere ewe aho ga Imana iduha kubwira tugiye nguhaye ikibanza emera kakiguhaya ni wizere kukibonye ko kibonye nakubwira ati rijoro ndakugaburira emera kushobora kushobora kurya ariko nti wizere kuri buri ahuko wizere imana wizere imana uti imana yaguhaya amakuru tuno muntu yambwiye niwe mugire neza yaguhaya amakuru icyo tuvuze ni ibintu bakunda kwigisha mu bintu by'ubumenyi ngo uzemera umuntu ariko ntuzamwe nakubwira ngo nasimbuka etage ntuzamuhakanye uko ni ubyivugiye uzamubwira uti ndabyemeye ariko simbyizeye bishatse kuvuga ngo icyo wizeye nuko gisohoruka kibona bishatse kuvuga ngo umuntu uzizera Imana iri kumukoresha umuntu uzamufata vuba umwemerera bose umwemerera umuntu umva costume uzambara ku cyumweru bazayimbaze uzahita ubwira ati ikibazo tuvuga uti nemeye ko uzabishobora ariko umutima ntubyizere
kugira ngo bitazagukomeretsa erekani yaravuga ngo ubwiringiro bureba ngo fesha kwizera kudasohoye guteza umutima kurwara erega aho nigeze makomerekera eh wende wono rwakomereka ngendera komereka narashize ariko narakizuba ngiye nafashe umwanzuro iyo umuntu ambwiye ngarankorera ikintu simbitinda narakomereza ariko nubwo nakomekejwe n'abantu ariko si benshi ariko nanone abanyumuye Imana ibakoresheje nabo ni benshi ah Imana ishimwe abantu banyumuye ni benshi aho nabahumurikije nabo ntiboroshye reka natwe turabona twikure natwe arabo tubashije gukemura ibibazo kandi ibantu turenganye arabo tubashije gukemura ibibazo kandi atari kubushaka uvuze umuntu bisubiremo uvuze umuntu mbega kuvuga mu kigisho yego yego uvuze umuntu kino kicizanye wagira ngo neza neza wumva ikigisho natambukije kwasenganye n'umuntu gusenga n'umuntu utigeze umubwira ngo ugire ikintu uhiga amavuta akamufata yasi ubwiza bw'imana cyangwa se umunezero cyangwa se urabizi ko abanyarwanda tukunda guhiga cyangwa tugatanga n'inka kwasenganye n'umuntu ari kuri tekeri turi ku muntu n'imana wakiringirwa turasengana nawe yari ye ise yaramuhaye amuha umunani amuha umusozi w'amabuye umusozi w'amabuye ibibuye bishinyitse aho umuha ameze nk'umuvuma uyu musozi niwo nguhaye uku guhaye niko nkuvumye uzakugwa se nyine jyana umusozi umuntu aza kundeba koko nkubitwembe igira ahangaha umukozi w'imana uyu musozi koko ngwino ureba ibuye bamaye ariko nabwa ni imana no mabuye yahaca aho udakeka yahaca haleluya tugende tujyayo umusozi turawuzengu nahere mu gitondo dusenga dusengera umusozi turawuzenguruka turawusengera turawusengera numva mfite ifuye hari igihe umuntu akugwikeregezo ukagisengera ukumva kusenze ugafata n'amasengesho ukiza atanabikubwiye umva ikintu cyavuyemo turi gusenga yego umwuka w'imana ambwira ati umusozi ndawuvumuye haleluya uyu musozi uhinduye umugisha abana bazakomokaho abuzukuru bawe abana umvi uzakubera umugisha umuntu ajya mu mavuta ati reka kubwire ni umuntu mani ngo umugisha ni umuntu aba arambwiye ati wera reka mpige ndi kuri uyu musozi yego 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 ibyo ni uburenganzira bwawe atumva ati niba mfite ifu ajya guhiga higa nta kibazo ni uburenganzira bwawe ati ikintu cya mbere uyu musozi imana ivuze ko iwushyizeho umugisha umugisha ukaze cyangwa nzagurira imodoka ya benzi yo kugendamo ni icya kabiri ikintu cyitwa ubukene nzagushakira inzu muri uyu mujyi mbega ibintu bihenze we imodoka inzu ihenze mu mujyi urabona ibyo ndi kuri tekeri ndabyumva nubona n'inyikora ubukwe ndabyumva ndi kuri tekeri ndabyumva ndazengura urumbusi ndarasenze birumvikana noneho nayo ntari gusenga narayasenge asengera umusozi ndavuga mana yanjye mana yanjye kandi namura koko nkabona ni umuntu koko nkabona ibintu ndavuga ni ukuri uzi ikintu cyabaye muri kozi mpamvu wa musozi waje kugira umuco wo kubwira imana ivuga haza abazungu abashinwa barawugura bagura amabuye bagura ikirombe umusozi wose basanga ufite amabuye bamaze kugura ibifaranga byinshi yubaka amazu agura imodoka abantu bajya hanze amererwa neza ndanamwibaza ingwa nyuma haza kumpamagara yakubise ati umukozi w'imana ati haje nk'ibindi bibazo turi kwiza mu gihe cyo kwizera umuntu kwemera kwizera umuntu hari igihe nawe ukoze imana tuyoba yego ukizera umuntu umuntu akaguhinduka ukizera umuntu ntunayamusengere ukamwizaho utamusengeye ibyo wizeye ntubibone byarangiye nyibonye ntabwo nayibonye
Nse na mna nabonye. Yibona. Modoka na nabonye. Yibona mba uyintwaramo. Inzu nta nabonye. Yara kandi noneho ikintu abonye kibamo kibi. Mbwira abantu dukurikiye kuri gusenga rwana abonye mu kicigisho iyo wahize ikintu ntigihigure. Imbere y'Imana. Uziko Imana igikurikirana. Subara kivuze se. Uziko byamubere umuvumo na bya bintu byose n'ibyagezo byose bikatezwa cyamuna. Nyuma aza kugatina nakuriye ati bugenda nakuriye ati buje wa musozi no ati wa penye ifaranga ndubaka ariko nyuma haza nza gufata amafaranga muri banke nshaka gukora ibintu ko byagutse ati birasha byose bateza cyamunara ariko nje kugira ngo twenge dusenge twinginga Imana tureke Imana yakora ndamureba mita nibuka ni wowe twasenga ngamusha ati ni ngiye icyo bita iki kwizera umuntu kwikomereza uyu munsi twarasenze Imana irongera mutabara afite akamodoka haleluya ariko ndashaka kubwira abantu bari kuri gusengarwa Imana ishime iki kiganiro ni kizu tuzaniye umuntu wese ye kwizera umuntu aho ko yizera Imana umuntu ye kwizera umuntu turi imbere ya kamera tuvugiye hano burashobora ko hari akubwira ati nzakuriza amafaranga akuvana muri Afrika ukajya kwiga hanze burashobora kuvuga ati nzakubakira inzi kaze burashobora kuvuga ati minini varu zayibona buri umuntu uwo n'umuntu burashobora kuvuga ati bwose muri Mariage nzayigukorera rambagiza vuba vuba umuntu aragushora akabivamo nzana kwishyurira inzu ntanabikore bamukazu kabye mukazu keza nzabikora nabikora hano tubonye amagambo agaragara mu gitabo cy'umuhanuzi na 12 ngumurongo wa 5 haravuga ngo uku ni ku witeka avuga havumwe umuntu wiringira umuntu akishimira amaboko ye mu mutima we akimura witeka hazaba meze nk'inkokore yo mu butayu kandi cyiza ni cyiza ntazakibona ahubwo azatura ku gasiko mu butayu mu gihugu cy'ubukuna budatuwe urumva kwiringira umuntu bavuze ngo havumwe umuntu wiringira umuntu akishimira amaboko ye bikamutera kwimura Imana nkunda umugabo witwa Nehemia umwami yaramugati ariko n'ubwa mbere nkubonyezi wanjye utameze neza niye nimba ufite mbwiza uko arangije ngo asaba Imana abona kubwira umwami asaba Imana kuko ati Imana ashobora kumubwira akanyumvira ubusa kandi bamuhaye uburenganzira cyo gusaba icyo ashaka kuko babonye kumbi yarabajwe n'uko Yerusalemu hashize abazwa n'amatoka abatwitse niba ari magi ya vino niyo hari abantu batabazwa hari abantu babona barasinyutse bakumva byagarukiraho ngari kuwe ngo arabanza asaba Imana asaba Imana urumva zo mbabwiraga ntahise areba uwamwiringiye ibyo yamubeshye ariko abanza gusaba iki Imana fatiwe kandi aha uburenganzira ariko ntahise avuga icyo abonye ntavuze n'ikimubabaje ahubwo abanje gusaba iki Imana ngo nuko nsaba Imana ese ko yarabonye umuha kujya ateza avuga direct nuko ati uyu mwami yampinduka ababishenye n'ubundi naba ngabo n'ubundi ntibashaka Yerusalemu hubakwa ariko reka mbwire nyiri ibihe yo kwizerwa nimufatira umutima kugira ngo ijambo yavuze iririndishe ibimenyetso Manishimwe ngo arashambwira ati nawe bafite akababaro amatongo yacu n'amatongo nke zarahiye abantu baranyuyemo uko bubonye abatwaye Kanyanga abatwaye Itabi abatwaye Urumogi abazengurukamo ibintu marangiye nta nkike zihari umuntu anyura ahabonye hari igihe umuntu aba agasenyuka imyaga ikinjira ibintu byose zarabizi tuzi ibintu bikorerwa baba bakeneye gukemura akabazo mbega nuko bahameze ariko lokoni masitalaye yubura amaso yibuka ko akwiye kwiringira Imana kuko abashyiriye vino nibasobashenye Yerusalemu nabadakeneye bamwe impamvu utakwiye kwiringira abantu nanjye ndimo nuko abantu turi abanyeshyari ntabwo abantu twishimira ibyiza by'abandi bantu abanyeshyari ntabwo twishimira amahoro y'abandi
kunagaribuse oya reka genda umuntu reka nkubwize ukuri reka nkubwize mu bantu nta mwiza nabonye nabonye ukoreshwa n'Imana niwe mwiza Imana ishimwe ukoreshwa n'Imana niwe mwiza umuntu n'ishuru udashobora gupfa kurangiza utaritonze usasubize Nibura umukoreshwa n'umwuka haraho umwuka musanga abatereka ibintu abikojeje reka bikosore ibaza umudakoreshwa n'umwuka rero kuna mera rero ni ibazo bikomeye ukoreshwa na kamera none uyu mubira akavuga ati ndabyanze ndabyanze agashaka yageze kuba igihe kimwe nzi ko gusenga rwo baradukurikira n'uwo muntu ajya dukurikira nashaka byumve ariko ndabize kusimvuga izina rye we yahanuriye umuntu ko ntabwo azigeragira umva arabihanura ubukwe buraba bumaze kwitegura kuba aradusanga ati rero mure kuriya muntu azasebe nkuko Imana yavuze are ko niwe yabihanuye aje no kubitubwira wa twari ko twebwe cyo ntago twibitureba warabihanuye n'ibyawe mu bushobozi bwacu tuzamusezera munamusezeranye ntago bitubwiye twebwe none urumva nashaka kwera ububi bwacu abantu mu kiganiro nk'iki ntabwo tugomba kwigira beza twese oya turi mu isi dufasha igihe mu ntambara nubwo hari abatubeshye natwe haho twaje gukimura ibyo batubwiye cyane rwose ntabwo twabyuzuye tenenye zo kubigira bitewe no kuri kisobanura abantu batuye mu cyaro bazi ko Kigali mwakize bavuga ati ntabwo tubafasha kimwe n'abantu batuye mu byiburayi za Amerika na Canada tuzi ko bageze tuzi ko bagezeyo bageze kana bafite ibindi bibazo nabo bibana nabyo bibajengereje rero hari igihe umuntu atagukemurira ikibazo ukagira ngo ni ugukwa atari uko akwanga ni kubw'ubushobozi buke kubw'ubushobozi buke kandi abantu bakino gihe turirarira nta nakubwira ati nubwo ntuye mu bihugu by'amahanga nta kintu ufite yihagararaho ntazakubwira amafagitire ntazakubwira bilizi ziwe no kwihagararaho rero twabuze wera ngo uwiringira umwana w'umuntu yarangiza akamubera ibyiringira akaba ati ni ukuri runaka yaransezeranije Imana niyisezeranye igasoza ariko se mushumba kuki iri jambo rivuga ribuza umuntu kwinjira umwana w'umuntu ni iyihe mpamvu ni uko umuntu ahinduka umuntu ni umunyantege nke umuntu arahinduka akoreshwa n'amarangamutima kandi ikindi agakoreshwa no kumva amagambo Imana rero ntiyumva urugambo Imana ntiyumva amazimwe yumva amazimwe Imana ntirobanura kubutu Imana kubutu niyo mpamvu nta mpamvu kumwiringira uza nta mpamvu uramwiringira umva uramwiringira ubundi kwiringira umuntu ni nko gupfumba tikara rya kumuriro umuntu umwemere emera ko yagufasha emera ko yagukorera emera ko yagusura emera ko azakuvugira ariko dufata ijambo rifaramandi nimutse ijambo ry'Imana uwitwa umukozi w'Imana Yosefu aravuga atari ko dore ndabahanuriye wowe bazaguca umutwe uzakomeza kuzirika uzagenda unyibuke bageze imyaka ibiri bagira gute baramwibagiye nta muntu uzakwibuka n'Imana ikwibutsa umuntu ni Imana niyikwibutsa umuntu umwana yo kwizerwa niba atari kukana ko akibuka ibaza bwa ati abahanu birasohora bakubita imyaka ibiri batarasa nta no kubaza ngamereye gute ntabwo ati tujyaboneka muzanyibuke ndi umugurano baramwaka umurashira ibiri rashira ibiri rashira wahanuye ntacyo wamubwiye ntacyo kugera ubwo Imana yabonye ko atazava ikoresha inzozi barangije ntihagire ubasha kubisobanura bisaba kwibuka ko ari uwahezemo hariya bisanga urumva ko rero kwizera umuntu ubundi kwizera ni nko kuvuga ngo iki kintu ndi bukibone ariko kuba nakwemera ko washobora kubikora turimo turajyana njye hari uwanyemereye ko azangurira imodoka aha ntambwira atakirifuza izunguze wumve aticara utwari ndamubwira ariko Imana ishimwe kubera ko hari imodoka ntakunda ubwo niciye muri nisawa ndatwara ku imodoka ndayizingi imbere ndaparika ati Imana yavuze ngo nzayiguhe imodoka Imana ishimwe hari garaje utwatigenda ariko je naje kumwumva
nanje nanje ntabwo naraje nanje ntabwo namwanze iyo yavuze ntiyabeshe arananankunda koko ntaga kwanze namaranga mutima imodoka niye ko numugore afite uruhare abana bazajya kwisha koko abantu badusezeranya ibintu badashoboye kubera kwirarira niyo mpamvu nta mpamvu yo kwemera ko ibyo ntiyabikora kumwizera utamwiringira kazabishobora kuko ubundi byiringiro nubanga iki kintu ndakizeye nta kibazo kirahari ikindi ntabwo ndarangiza urumva kuba yarateje kuyimpa ntaho yabeshye none umutima umpundana nawe ufite ariko hari ubushobozi adafite imodoka niyo umuryango siye icya kabiri nta cyashya kitari buyisimbure umutima ukunze kubikora ariko nta bushobozi niyo mpamvu ro kwiringira umwana w'umuntu ntacyo byabimariye umuntu ikindi navumbuyemo umuntu aranagerageza umuntu akwemerera ikintu shitani kamugaho ibitero kose akanyena gakubitwa kandi uzacunge akeshe umuntu watangiye kugira ikintu yemerera undi muntu wa muntu nutangiye kugeragezwa shitani kabikorera iki kugira ngo wa muntu wakwemereye ikintu nawe azajya agendana ikimwaro icya kabiri ikabikora kugira ngo ibatandukanye kuko nutaba umunyamasengesho ngo umukunde umusengere uzamufata nk'umuhemu urumva niba umuntu akwemereye akazi hari igihe akakwemera uyu munsi ejo bakamwirukana ntako kibonye wakabona ute se niba umuntu akwemereye ko azagushingira bizinesi hari igihe ari kwemera gutyo ejo bagatiza ibyo cyabona ubwo arageragezwe nawe ariko urumva turabira mu mpamvu nta mpamvu yo kwiringira umwana ni mu buryo bubiri rwose ni uburyo bubiri bashoboye baranabishaka bafite ubushake cyane n'umutima wo kubikora urahari ariko yiyibagije ko nta bushobozi yibitseho ntabwo ariko imana yacu haleluya n'indege yayiparika ku muryango wawe uzikosa dukora nuko tuvuga twiyoboye tutabanje imana imbere uvuze ngo imana nibifashamo nzakugirira gutya ese kukibana ni rubundi impamvu nge impamvu bitunanira hari nari ndivugamo nuko akenshi umuntu arivuga aho kuvuga imana numva ko umuntu avuze ngo imana nibimfashemo cyangwa bati mukozi imana ugende ubisengere cyangwa se mwene data tubisengere hari ikintu nifuza imana ibidufashijemo nazakigukoreraho haleluya icyo kintu imana yagishyikira hari umuntu wambajije kuri kamera ngo wambara nimero kandi ngo nzagurire ikote ijwi rirambwira ati ceceka ntaryo azaguha ndaceceka icyo kiba kirangiye ndaceceka ariko turabe ese kuki bibananira kuki bitunanira ndagira ngo tudavaho dufata abantu n'abantu ngo twisige umwanda kandi atari ko bimeze ubundi hari ibintu bine bigenga umuntu iyo ubashije kubigira ukabitunganya burya kera wanesheje bitubwire ikintu cya mbere impamvu inkomoko yo kuvuga ibintu tubashe kubikora iterwa n'ibintu bikomeye icya mbere kuba twarabikoze tugendeye ku marangamutima cyangwa amavamutima yacu ukizihirwa ugatanga ibidari mu bushobozi bwawe nka kwa kundi twajya mu rusengero tuba dusanga dutanga isaka kandi utagira na ishimeri ukaburaje bitewe n'umuhindura aho ngaho ukaburagiye kandi isaka n'ubundi ntabwo banamutambye kuko batambye intama we yaratanze intama urumva ikintu cya mbere dukwiye kwirinda abakurikiye gusenga rwa nshuti zacu mukomeza mukora sheya mukora na komenti mwongera mwese batarabikora rwose abandi mukibikora rwose mubikora cyane cyane ndabasaba ko rwose turabakunda dukunda komenti zanyu rwose murebe hari ahantu hari inzogera mukirikeho ubundi ujye ubona notification yacu ku kintu gisohotse kandi turabakunda icyo tuvuga ese koko ntabwo twafata abantu ngo twisige ko turiba turabantu oya ahubwo ni uburyo ki twe twemera ibintu nahubwira ko ikintu cya mbere bishingira ku marangamutima y'umuntu ariyo mpamvu kandi amarangamutima icya kabiri iyo amarangamutima yasumbye ubwenge
ubaguye mu ikosa ibyo ukora byose urakosa ni byiza ko amaranga mutima ubundi amaranga mutima ni mu buryo bune haro kuba wishimye haro kubabaye haro kuba warakaye haro kuba ari amabwire amabwire urumva se cyangwa ushaka guhisha icyangwa ushaka guhisha guhisha no arangiza ukaba wakora ikintu nanze kuvuga no kwiyemera kuko burya iyo umuntu yishimye byinshi yemeramo utigenza atanga umushahara wanjye w'ukwezi kose kwezi natangira akazi azagenda ku rutaro noneho ya maranga mutima ni byiza ko mukozi imana wese ishuti yanjye turi masengesho y'iminsi 40 ni byiza kuko burya maranga mutima ntakorana n'imana cyane burya ahubwo ubwenge butari ubwo mu ishuri ubwijuru nibwo bakubwira ngo icyo uvuze uzagishobora umunyabwenge bavuga ati rwose mbabwiza ukuri hari ikintu ngambiriye mu mutima imana ni ikishoboza nzagikora haleluya mwashyigikiye ubundi buriya iyo amaranga mutima yasumbye ubwenge bwawe nibuze ubwenge ceceka kuko ikiza gusohoka kirakubera kibi ikindi ndakore kuvuge tuvuga ibintu biri bitari mu bushobozi bwacu tudafite ubushobozi rega ubundi tubyemeranyeho turi abakene niko tubyemeranyeho turi abanyembaraga nke tubyemeranyeho nta kintu dushoboye usibye gushobozwa n'Imana reka rero nkomeza kugira ngo n'umwanya twabivuze na mbere impamvu nta kwiringira umwana w'umuntu icyo ni kimwe twatwiriye nuko ikibi cyose kizakuzaho kizaca ku muntu ibaze rero abantu bari kurira uyu munsi turi gusengera uyu munsi ni abahemukiwe n'abantu kandi ba bantu bemeraga bizeraga bakundaga basangiraga babandi bumva bamubwira n'akarimburo basohokanaga nibo bakumenera amabanga rero nuvuga ngo basangira kabisa na gato umuntu tw'abantu muri twebwe tukigiraho n'ingeso yo guharara umuntu yaguhararwa akavuga n'ibyo mwana agendanyemo akaguta rero ikindi kizabaho nta kintu cyiza cyo mu isi yaba poromosiyo imana izanyuza ku bantu yaba ari amafaranga imana izanyuza ku bantu yaba ari ibyo kurya ni ku bantu nuvuga ngo umugisha n'amakuba n'ibyago n'amahoro akenshi uzabinyura uzabibona byaciye ku muntu imana yabishyizemo uruhare cyangwa satani rega ibyo ntunze byose aho rero inama twagira abantu ni iki ni uko bemera ko umuntu yabishobora ariko ntibakamwibuke mw'ibyiringiro ngo bene umwiringiye gutyo bibiliya bisobanuye neza cyane nahise ngira ubwoba njyewe uzi ukuntu yavuze bibiliya ngo azaba ameze nk'inkokore yo mu butayu ni igiti kitagira amashami kumwiringira ni ukumukokora ngo icyiza n'icyiza ntazakibona kubera ko bati ni abantu niko babikoze ngazatura ku gasikwa mu butayu bakwizeza ko bizakunda ntibikunde ngo kandi azatura mu gihugu cy'ubukuna kitagira ubwo ni uwuhe ni uwo wiringiye wa muntu wiringiye cyangwa ni uwiringiye ni uwiringiye wa muntu ni uwiringiye wa muntu uzamera gutyo ategereje ubutaka azaba nk'inkokore kuko ntibazabizana nihaze n'icyiza ntazacyumva kuko abategereje ntibaje azatura mu gihugu cyumye nta byishimo azagira azavuga ngo barabimukiye bararwanije nongere ngo usubiriremo nta cyiza na kimwe uzabona kitanyuze ku muntu nta n'ikibi uzabona kidaciye ku muntu tugira ubwenge rero ariko ijambo tugiye gusorezaho avuga ngo hahirwa umuntu wizera uwiteka akamubera ibyiringiro ngo uwo azahora n'iti cyatewe hafi y'amazi urumva uwiringiye umuntu ni inkokora uwiringiye uwiteka ni hafi y'amazi ngo gishorere imizi mu mugezi ibibabi byacu ngo ntikizatinya amapfa nacana ntibishobora ngo nubwo yacana nubwo twagaragara nk'abasuzuguritse nubwo twagaragara nk'abagore ariko imana irahari haleluya batera itabara barwanira ngo ako kantu akora kandi ngo
ngo ahubwo icyari cyayo kizahorana itoto kizatinya umwaka amapfa yacanye n'umwaka si ukwezi kumwe n'umwaka nta kangwa n'abashuri nta kangwa n'ibyabaye kuko afite ibyiringiro muri Kristo kandi Kristo akamubera ibyiringiro mu gihe wiringiye umuntu yabaye nk'inkokora mu gihe wiringiye umuntu yatuye mu gasi mu gihe wiringiye umuntu n'ikizi yacuye nta kimenye mu gihe wiringiye umuntu yatuye agasozi ko mu butayu no mu gihugu cy'ubukuna kidatuwemo ariko wiringiye uwitekawe azahwana n'igiti kiri hafi y'amazi nuvuga ngo ubuzima bwe buzasa nk'igiti kitoto azahora yumva amazi amazi muri we kandi kindi nahise nkunda ikintu kiza nakunzemo ngo ntazatinya amapfa nacana ngahubwa ikibabi cyayo kizahorana itoto tukizita ku mwaka amapfa yacanyemo kandi kizareka kwera imbuto zacyo mu gihe wiringiye umuntu ameze nk'igiti cy'inkokore kuko abantu bakokowe n'ibyo bemera ntibabibahaye abantu bazakugambanira bazakubeshya bazaguteranya bazagusebya bazakuvuga nabi bazaguhagurukira warabiringiye ugahora uri inkokore ariko iyo wiringiye kwiringira uwiteka kwiringira uwiteka Imana iguhagurukiriza abantu kuko burya no kurya no kunywa no kwambara no kwiga Imana ibinyuza ku bantu kuko wiringiye Imana ibacisha ni nakahawe yabwiye wa mugore ngo Imana itakurengeje nabikura ntaho byava ubu se yarayibuze mu kigega ariko yamugaburira umunsi umwe ntiyamugaburira iminsi ibiri ngo kino giti done mbabwirasi kino giti turashaka kwizera Imana ubwabyo yikoresha abantu ba bantu baza ngo n'umwaka amapfa yacanyemo nta kibazo ugira nta kibazo haba hari abantu b'Imana urabona tutwumvikana amagambo y'ubwenge twenda gusoza amasaha arimo aragera ariko urabona ko bavuze ngo azaba nk'inkokora urumva we araba nk'inkokora kuko yizeye umuntu ariko yizeye uwiteka we ngo azahwana ntabwo ari igiti ahubwo azahwana azaba ameze nk'igiti gitewe hafi y'amazi mbese nta kibazo yego kandi ngo azashorera imizi mu migezi kandi imigezi n'itemba niyo Kristo umwami wacu ngo kandi abapfa ntazayatinya ngo kandi ikintu umwaka amapfa yacanyemo ntabwo bazagira ntabwo azagira amashami mu gihe uwiringiye umuntu yabaye inkokore atroya atuye mu gihugu cyumye abantu bahemukiye abandi baruma abantu bahemukiye abantu barabeshya abantu ibintu byinshi kubera ikibiringiye umuntu uwiringiye umuntu akaba inkokore uwiringiye uwiteka akabwira iti gifite ibibabi kuko icyiza cyose ushaka kizanyura ku bantu n'ibyago bizagutera bizaca ku bantu icyo dukora nicyo tugiye gusoza rero nta mpamvu yo gutakaza abantu oya ahubwo uzige kubana nabo usike kubana nabo unanabasura kumvise nta mpamvu yo gutakaza abantu ariko uzige kubana nabo kandi ikindi ngiye gusorezaho ntuzagire umuntu uhora ingeso ze ahubwo uzige kubana ingeso ze ikindi gisoza ntuzangire umuntu inenge ze ahubwo uzamenye kubana n'inenge ze uzige kubana ze kuko n'ugafite inenge ari n'icyiza kimurimo Yesu nta kuntu yari kwirukana Yuda nubwo yari azi kubara amafaranga yari azi ko azanamugambanira ariko ntacyo igiye kuba cyose sibyo Yuda barakomeza baragendana kandi ikindi cyane ngiye gusoza umukozi w'Imana icyiza kiri mu muntu ujye ugishyigikira icyiza kiri mu muntu ujye ugishyigikira cyane rwose kibi kiri mu muntu ujye umenye kubana nacyo ariko utamurwanyije icyanyuma ntuzigere uvuga nabi umukozi w'Imana mu buzima bwawe kabisa ahubwo uzamushyigikire kuko n'uvuga nabi nawe ntuzuba kuvuga nabi no kwivuga kuko kuvuga umukozi w'Imana ni ukwivuga kuvuga umugore wawe ni ukwivuga gusebya igihugu ni ukwisebya kugambanira ubuyobozi ni ukwigambanira kubeshyera umuntu ni ukwibeshyera ikindi ntuzigere urwanya umuntu cyangwa wumva amabwire bavuze ku muntu ujye ubitega amatwi kandi ntuzamuhore ko wabimubonyeho ntuzanamuhore ko wamuhuguye bikamunanira ahubwo uzamubera inshuti imukura muri rya kosa kuko si benshi bamenya ko bari mu ikosa icyanyuma
gisorezo cyanyuma kindi ntukagira umuntu wigize yo kutazi icyabitse muri we cyo nuko ushobora gutakaza uzakugirira akamaro ukazana uzaguhemukira cyo gira kwihangana witegereze kuko umugisha wawe ntabwo wabuza aho herereye nibyo noneho ro kubana n'abantu bisaba iki icyambere nuko ugomba gukoresha ubwenge Imana yaguhaye yes kandi warangiza ukabwiza umuntu kuri ari ukamubwira hakwiriye kugira ngo utabe nk'inkokore amen icyo ngiye gusorezaho cyanyuma bareke tuvuge gukomera kw'Imana tuvuge n'imbaraga z'Imana usibye no kuvuga abakozi b'Imana nta n'umuntu twemereye kuvuga ko twiboneye kandi koko buri gihe imbaraga nke z'umuntu intege z'umuntu nizo gusengerwa sizo kuvuga wizo gusengerwa sizo kuvuga impano z'abandi bose ahasigaye twiringire uwiteka tubonye ko kwiringira uwiteka icyambere uwomeze nk'igiti cyatewe hafi ya hafi ya mazi haleluya ntabwo cyumva izuba inzara hari ibintu hari iyo umva ibintu byumva ngo n'umwaka amapfa yacanyemo ntakiri kandi kera imbuto mu gihe cyane ariko wiringiye umuntu we ni nk'inkokore yo mu butayu igihugu kitatu abantu benshi babaye inkokore banze kwiringira abantu agira ngo dusenge dusoje mu kuzima niba ari cyo warenzaho muso dusengera no dusengera uyu munsi bakoze b'Imana shuti mudukurikiye aba abari bari kumwe natwe ndagira nkubwire ngo aho kwiringira umuntu iringira Imana Imana nayo ikubere uri gusoza niba nk'amagambo nk'abiri kwiringira abantu uba nk'inkokore nta byiza wumva nta byiza ariko kwiringira Imana ikakubera ibyiringiro umeze nk'iki cyatewe hafi ya Imana icyumva amakuba nticyumva ingorane ngiryo tandukanye kandi Imana ikoresha abantu urakoze cyane reka dusenge Imana mwarimo dukurikiye mukozi Imana igumugisha utubwiye amagambo y'ubwenge kandi yakubaka imitima y'abantu benshi umuntu wese uzayumva ndazikazamwuka nange nanyubatse reka dusenge Imana mu izina rya Yesu Kristo uri Imana y'ububasha uri Imana ikomeye turagushimye dusanze impamvu ari nyinshi zatumye iri jambo ryandikwa rivuga ngo nta mpamvu yo kwiringira umuntu ahuko kwiringira umuntu yiringira Imana mu muntu kuko ari wowe Kristo niwe uhagurutse umuntu niba utukwiringira uzakoresha abantu umuntu nakwiringira uzakoresha abantu azabona imiryango hazaboneka inshuti hazaboneka abavandimwe ariko uziringira umuntu dusanze azamera nk'inkokore kuko ntazashyigikirwa turasaba umuntu wese ari ukurikiye gusengarwa ngo umuhe imbaraga zo kukwiringira abantu benshi bafite ibikomere kuko bagiye biringira abantu bakabahinduka ariko turasize kugira ngo uyu munsi wa none aha umuntu wese umuhe imbaraga zo gutegwa hafi y'amazi akwiringire umubere byose ubere umutabazi ubere umurengezi twasanze ko kukwiringira bituma natwe twarabibonye twagiye tukwiringira ukatuzanira imiryango tukabona inshuti tukabona abavandimwe muri wowe Kristo twarakwiringiye tubona byose dusenge umuntu wese ngo umuhe imbaraga zo kukwiringira urakoze Kristo kubikoze muri byose mu izina rya Kristo wa Nazareti amen ubundi rero buriya akantu gatunyiba tugasoza ubundi wanyereje aho ugiye kunyura no wahaciye mbere murakoze ndigende wanyereje aho ugiye kunyura no wahaciye mbere ikibazo ni wahaciye igikira ruzanyura no wagikoze mbere yo kuhanyura ni bye turabonye Imana bagire neza warudufite ibindi byo kuvuga manishimo